Nongeye kugusuhuza nshuti muvandimwe dusangiye kwizera muri Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abane namwe. Tunejejwe na none ko Imana yongeye kutuha ano mahirwe yo kongera kugaruka imbere yayo kugira ngo twige icyo Imana ivuga kandi nimara kuvuga tubashe kumva Imana idubashishe. Tugeze rero ku musozo w'amateraniro yacu. Iki ni icyigisho cyo ku munsi wa cumi usoza ndetse ni icyigisho cya 30 nk'uko twari twabibabwiye ko tuzagira impamba y'ibyigisho 30. Rero turashima Imana uburyo yabanye natwe, uburyo yatuganirije, ibitekerezo byanyu byagiye bitugeraho. Hari icyo Imana yakoreye ubugingo bwanyu n'ubwacu. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Rero uyu munsi muri iki cyigisho turaza kugiramo ibice bibiri. Turagira umwanya wo kushimira, tugire umwanya wo kwiga ibyanditswe byera, ubundi tugire n'umwanya wo kubasezeraho kandi tunabaha na gahunda y'uko tugiye gukora muri ino minsi ikurikira isoza ry'amateraniro yacu. Twaririmbye indirimbo ya 350 Mugenzi Komera, Yesu Ari Hafi, ndetse tumaze icyumweru iyo minsi cumi yose indirimbo y'ijana 133 Nyemerera Ngendane Nawe Mwami Nk'uko Enoki Yagendanye Nawe, nayo igenda iherekezwa n'izindi zigenda zifasha kumvikanisha neza ubutumwa buri mu byanditswe byera ndetse n'umwuka w'ubuhanuzi. Mbere rero yuko dukomeza icyigisho, uyu munsi turakoresha mu buryo bwihuta cyane, turakoresha uburyo bwitwa lecturing. Ni uburyo bukunda gukoreshwa muri kaminuza, aho mwarimu asoma gusa ubundi abanyeshuri bakazaba aribo bajya kwishakashakira ubusobanuro kubera ibintu byinshi rero numa afite byo kubabwira. Murihangana, uyu munsi ndakoresha gusoma gusa. Hari umwarimu twari dufite, hari igihe yazaga akatwigisha iminsi nk'itatu akabarangije ibintu yagombye kutwigisha mu mezi atandatu yose, kimwe cya kabiri cy'umwaka cyitwa semester. Ni ukuvuga yazaga saa mbiri akatugeza saa kumi n'ebyiri z'umugoroba, yadupfa agasoni tukabonamo agasaha kamwe ko kunywa amazi. Rero mwihangane, iki cyigisho kubera ibintu byinshi nifuza ko tuvugaho, nanjye nibwo buryo ngiye gukoresha. Reka tubaze dusenga Imana. Urakoze Mana Data wa twese, urakoze kuko uri Imana ikomeye, izina ryawe rihimbazwe. Tugushimiye ko wabanye natwe, tugushimiye uburyo warinze ubugingo bwacu, tugushimiye uburyo watunejeje, wafunguye ibigega byo mu ijuru, uratugaburira, turarya, turanywa, turahaga, ariko tugushimiye yuko inyota y'ijambo ryawe, aho kugira ngo twumve ko duhaza, ahubwo twumvise tugifite inzara n'inyota byo gushaka gukiranuka kwawe, kugira ngo tugere ku rugero utwishimira. Turasaba rero ngo ibigega byawe byo mu ijuru bikomeze, byugururirwe, kuvomerera imitima yacu, maze turusheho gukurira mu buntu, turusheho kugera ku rugero twifuriza. Ubwo igihe kugaruka bidatinze, tuzishimire kubana mu bwami bwawe. Ngaho ukomeze gufasha ubugingo bwacu. Iki cyigisho cya nyuma gisoza, reka icyasigaye cyose cyafasha kandi cyakiza umwana w'umuntu ugikorere kugira ngo wiheshe icyubahiro, maze ubwo turi busoze neza aya materaniro, dusoze tumaze gufata umwanzuro ntakuko wo kwegurira ubugingo bwacu, maze tugukunde, tugukorere tukiri muri ubu buzima, tuzagukorere by'iteka turi mu bwami bwawe. Tubisabye Imana mu izina ryiza rya Yesu. Urakoze, amen. Rero mbere yuko dutangira icyigisho cyacu, tugiye gusoma mu butumwa bwatoranijwe igitabo cya gatatu, kimwe cyasohotse mu 2022 ku ipaje y'ijana na 59. Ipaje y'ijana na 59 haravuga ngo duhere hakuno kuri paje y'ijana na 58. Ni ku cyigisho cya 21 kivuga ku ibyo Ellen White yatangaje ku nama yabereye i Minneapolis, ngo hakenewe imvugo ikwiriye isobanura gukiranuka kubwo kwizera. Ubutumwa bukiza ubugingo, aribwo butumwa bwa marayika wa gatatu, nibwo butumwa bugomba kubwirwa abari mu isi.
Amategeko y'Imana no kwizera Yesu byombi ni ingenzi cyane kandi bigomba guhabwa imbaraga n'ububasha bingana. Umugabane wa mbere w'ubu butumwa ni wo wibanzweho cyane, naho umugabane wa nyuma uvugwa gake. Kwizera kwa Yesu ni ukuvuga kwizera Yesu ntago kwasobanutse. Tugomba kukuganiraho, tugomba kubaho uko kuvuga, tugomba gusenga tugusaba, tukigisha abantu gushyira uyu mugabane w'ubutumwa mu buzima bwo mu miryango yacu. Mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Abafilipi igice cya kabiri umurongo wa gatanu. Ubwo twageze ku ipaji ya 159. Ibiganiro byuzuye Kristo birakenewe, niko kagingo gahari. Hari ibiganiro byose bikakaye kandi bitagira Kristo, kandi muri ibyo biganiro Yesu yavugwaga gake. Umutima w'umubwiriza ntibigaruriwe kandi ngo woroshywe n'urukundo rwa Yesu. Yibanda ku nyigisho zumagaye, nta bikomeye zikora kubazumva. Umubwiriza ntiyejejwe n'amavuta ava mu ijuru, none yabashate kunyeganyeza imitima y'abantu. Dukeneye kwihana no guhinduka. Nibyo rwose, umubwiriza agomba guhinduka, Yesu agomba kwererezwa imbere y'abantu, kandi nabo bakararikirwa kureba bakabaho. Kuki iminwa yacu yicecekeye ku ngingo yerekeranye no gukiranuka kwa Kristo n'urukundo rwe akunda abari mu isi? Kuki tudaha abantu ibyo kubabyutsa no kubakangurira ubugingo bushya? Intumwa Pawulo yari yuzuye gutwarwa no kuramya ubwo yavugaga ati, si ugushidikanya ubwiru bw'Imana burakomeye cyane. Imana kwerekana ufite umubiri, ikagaragara ko ari umukiranutsi mu mwuka, ikabonwa n'abamarayika, ikamamazwa mu banyamahanga, ikizerwa mu isi, ikazamurwa igahabwa ubwiza. Rwandiko rwa mbere rwa Timoteyo igice cya gatatu umurongo wa 16. Yakomeje ati, mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Uwo nubwo yabanje kugira kamero k'Imana, ntiyatekereje yuko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa, ahubwo yisiga ubusa ajyana na kamero k'umugaragu w'imbata, agira ishusho y'umuntu, kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu yicisha bugufi, araganduka ntiyanga no gupfa, ndetse urupfu rwo ku musaraba. Ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu, ari ay'ibyo mu ijuru cyangwa y'ibyo mu isi cyangwa y'ibyo munsi y'isi, kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka, ngo Imana Data wa twese ihimbazwe. Abafilipi igice cya kabiri umurongo wa gatanu kugeza wa 11. Arongera ati, niba waducunguje amaraso ye ngo tubone kubabarirwa ibyaha byacu, ni nawe shusho y'Imana itaboneka, niwe mfura mu byaremwe byose, kuko muri we arimo byose byaremewe, ari ibyo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi, ibiboneka n'ibitaboneka, ndetse intebe z'ubwami n'ubwami bwose n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose. Niwe wabiremye byose, kandi rero ni nawe byaremewe. Yabanjirije byose kandi bibeshwaho nawe. Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa 14 kugeza 17. Iyi ni insanganyamatsiko ikomeye kandi ikomoka mu ijuru, yirengagijwe ku rwego rukomeye mu biganiro, kubera ko Kristo atigeze aremerwa mu mitima y'abantu. Kandi Satani yakoresheje uburyo bwe ngo bigende gutyo, kugira ngo Kristo atabe ingingo yo gutekerezwaho no guhimbaza. Iri zina rikomeye cyane kandi ry'ingenzi rikwiriye kuba ku rurimi rwose. Mu by'ukuri ubutumwa nk'uko tuza kubibona, ni ubutumwa bwakunze kwirengagizwa kenshi na kenshi n'ababwiriza. Iyo bagiye kubwiriza ibibwirizwa biryoshye, ni ibibwirizwa by'amateka cyangwa ubuhanuzi, ariko ugasanga Yesu aravugwa gakeya cyane. Nyamara mwibutse igihe Yesu yazamukanaga n'abigishwa be bagiye gusenga, hanyuma ishusho y'ikarabagirana, Petero yabwiye Yesu yuko bakora ingando eshatu. Ingando ya mbere yari ya Yesu, iya kabiri yari ya ariya Mose, iya gatatu ariya Eliya. Bivuze ngo rero Yesu Petero ntabwo yigeze abanza ingando ya Eliya cyangwa ya Mose, ahubwo yabanje ya Yesu. Ingando ya Yesu rero ni ubutumwa bwiza bugomba kubwirwa abantu, bubatura abantu ku cyaha. Ingando ya kabiri ya Mose bikaba ari ubutumwa bushingiye ku mateka. Ingando ya gatatu bukaba ari ubutumwa bushingiye ku buhanuzi. Iyo ushaka rero kwigisha ibyanditswe byera, bubyigishwa mu buryo butatu nk'uko twabibonye, ariko ingando ya Kristo niyo igomba kuba iyibanze mu mibereho y'umubwiriza. Reka dukomeze. Iryo nahindukiye umubwiriza nkurikije ubusonga Imana yampaye ku bwanyu, kugira ngo mbwirize ijambo ry'Imana ryose, ari ryo bwabwiru bwahishwe uhereye kera kose n'ibihe byose, ariko none bukaba
bwarahishuriwe abera bayo, abo Imana yishimiye kumenyesha ubutunzi bw'ubwiza bw'ubwo bwiru bwageze mu banyamahanga, aribwo Kristo uri muri mwe, aribyo byiringiro by'ubwiza. Niwe twamamaza tuburira umuntu wese, tumwigisha ubwenge bwose kugira ngo tumurikire Imana umuntu wese amaze gutunganirizwa rwose muri Kristo. Icyo nicyo gituma nkora cyane, ndwanana umwete nk'uko imbaraga ze ziri zinkoreramo cyane. Abakorosayi igice cya mbere umurongo wa 25 kugeza 29. Aha niho hari umurimo w'abagabura bavuga ibya Kristo, kuko uyu murimo utakozwe kuko Kristo n'imico ye amagambo ye ndetse n'umurimo we bitashyizwe imbere y'abantu. Uko amatorero ameze mu by'iyobokamana birarega ababwiriza bayo. Amatorero agiye gupfa kuko abantu batagaragarijwe Kristo uko bikwiye. Nta buzima bw'ibya mwuka buyarangwamo, kandi nta bushishozi mu bya mwuka buharangwa. Akagingo kavuga ngo ubwoba butewe n'ubutumwa bwo gukiranuka kubwo kwizera. Abigisha abantu ntibimenyereje kugira ubunararibonye buzima bagirana n'isoko yabo bishingikirizaho ndetse n'isoko y'imbaraga zabo. Maze igihe Uwiteka ahagurukije abantu akabohereza batwaye ubutumwa bugenewe iki gihe bashyiriye abantu, ni ukuvuga ni ubutumwa butari ukuri gushya, ahubwo ari nabwo butumwa Pawulo yigishaga, ubutumwa Yesu nawe ubwe yigishije, bwa butumwa bubagaragarira nk'inyigisho z'inzaduka. Mbese wowe ntabwo wabyiboneyeho muri ibi byigisho? Ngo batangira kubwira abantu kubyitondamo, abantu bagiye gupfa kuko batakomejwe no kuba Yesu yarererejwe imbere yabo. Barababwira ngo mwe kwihuta cyane, ibyiza nuko mwategereza kandi mwe kwemera ibi bintu kugeza ubwo muzabimenyaho byinshi. Kandi abagabura babwiriza izo nkuru zumagaye zidafite ubuzima mu gihe abantu bakeneye manu nshya. Nta babibabwiye ngo nimukurikira biriya bintu bizabayobya. Komeza wumve, imico ya Kristo ni imico itunganye bitagerwa, kandi agomba kwererezwa cyane kuko ni imbaraga n'ubushobozi n'ukwezwa no gukiranuka ku bamwizera bose. Amena. Abantu bigeze kugira umwuka wa gifarisayo batekereza ko niba bashikamye ku nyigisho nziza za kera, nyamara ntibagira uruhare mu butumwa Imana yoherereje ubwoko bwayo, ubwo bumva ko bazaba bari mu mwanya mwiza kandi bazumva ko bari mu mwanya mwiza kandi utekanye. Uko niko abafarisayo ba kera batekerezaga, kandi urugero rwabo rwagombye kubera umuburo abagabura bakava kuri urwo rubuga rwo kumva bihagije. Ingingo ikurikiraho Ellen White yaravuze ngo igisha insanganyamatsiko z'ubutumwa bwiza zizamura abantu mu by'umwuka. Yaragize ati, dukeneye imbaraga zo kwisubiraho no kudukomeza mu mwete no kwizera gukomeye. Bityo rero nitubatizwa na Mwuka Wera, Kristo azaremwa muri twe we byiringiro by'ubwiza. Ubwo nibwo tuzagaragaza Kristo nk'uwo mu ijuru ukwiye kwizera kwacu n'urukundo rwacu. Tuzaganira ibya Kristo, tuzasenga Kristo, kandi tuzasaba ibimwerekeye. Tuzasingiza izina rye ryera. Tuzereka abantu ibitangaza bye, kwiyanga kwe, kwitanga kwe, imibabaro ye, no kubambwa kwe, kuzuka kwe, no kuzamukana intsinzi ye. Amena. Mbese ibi bintu twabonye ko ari uburyo bwo kugendana nawe twikoreye umusaraba, hanyuma tukakora nk'uko yakoraga. Twarabibonye mu rupfu rw'umugisha. Izi nizo ngingo z'ubutumwa bwiza zizamura abantu mu by'umwuka, zikabyutsa urukundo n'ishyaka rigurumana mu mutima wa buri wese. Aha niho hari ubutunzi bw'ubwenge no kumenya, hakaba isoko idakama. Uko ushishikarira kugera kuri ubu bunararibonye, niko ubuzima bwawe buzarushaho kugira agaciro. Tujye kuri page y'ijana na 162. Haravuga ngo uko Yesu yigishaga abantu. Yesu ntiyatangaga ubusobanuro bwose cyangwa ibiganiro birambuye ku nyigisho runaka, ahubwo kenshi yavugaga mu ntero ngufi nk'uwabagaba imbuto zo mu ijuru z'inyigisho nk'amasaro agomba gutoragurwa n'umukozi usobanukiwe. Inyigisho zo kwizera n'ubuntu yazigaragazaga aho yabaga yigishiriza hose. Kuki abagabura batagaburira amatorero igaburo rizabaha ubuzima bwiza n'imbaraga mu by'umwuka?
umusaruro uzavamo uzaba ubunararibonye bukungahaye mu kumvira ijambo ry'Imana gushyizwe mu bikorwa. Kuki abagabura bacu badakomeza ibisigaye bigiye gupfa? Ngo igihe yari hafi gutandukana n'abigishwa be, Yesu yashakaga icyashoboraga kubakomeza cyane kurushaho yashoboraga kubasigira. Yabasezeraniye umwuka wera umufasha ngo afatanye n'imbaraga z'umuntu. Ni irihe sezerano ryumvikana gake risohorezwa itorero gake nk'isezerano ry'umwuka wera? Igihe uyu mugisha bivuze umugisha uzana n'indi migisha yose iyukurikiye watawe hasi, ingaruka zidasubirwaho ziba amapfa mu by'umwuka. Uyu mugayo ushyirwa ku mubwiriza, babwiriza mube mwumva. Itorero rigomba guhaguruka kandi ntiryongere kunyurwa n'ikime gike cyane kidahagije. Ingingo ivuga ngo ubukene bwacu mu by'umwuka. Yaravuze ngo kuki abizera b'amatorero yacu bahagarariye aho kongera kubona ayo mahirwe yabo? Ntabwo bo ubwabo biyumvamo ko bakeneye gukoreshwa na mwuka w'Imana. Nka Mariya, itorero rishobora kuvuga riti, bakuyemo umwami wanjye nanjye sinzi aho bamushyize. Yohana 20:13. Abagabura babwiriza ukuri kw'iki gihe bazemera ko ari ngombwa gukoreshwa n'umwuka w'Imana mu kwemeza icyaha no guhindura imitima, kandi uko gukora kwa mwuka w'Imana kugomba kuba no mu kubwiriza ijambo. Nyamara ntibiyumvamo akamaro ka mwuka bihagije ngo babashe kugira ubumenyi bwimbitse kandi bw'ibikorwa bya mwuka. Ubukene bw'ubuntu n'imbaraga mvajuru y'ukuri ikorera mu mitima yabo bubabuza gusobanukirwa n'iby'umwuka no kugaragaza impamvu ari ngombwa ku itorero. Nuko bakagenda inzira yose bacumbagira, bakaba ingwingiri mu gukuza amajyambere y'iby'umwuka, kuko mu murimo bakora iyobokamana ryabo rishingiye ku mategeko. Imbaraga y'ubuntu bw'Imana ntiyumvikana nk'iyamerizima kandi rya ngombwa. Bega kaga. Iyaba bose bashoboraga kubona ibimaze bakakira ubutumwa Imana yabahaye. Imana yahagurukije abagaragu bayo ngo bigishe ukuri kwirengagijwe kandi kukaba kwaratabwe munsi y'ibishingwe by'imihango kubera ko gusaba kwerereza umusaraba. Mwabyumvise? Kugomba kuvanwa aho kwatabwe kugasubizwa mu mwanya w'ukuri kugenewe iki gihe. Ibyo gusaba bigomba gushimangirwa kandi kugahabwa umwanya wako mu butumwa bwa marayika wa gatatu. Mureke abagabura bakorera Kristo bategeke kwiyiriza ubusa, bahamagaza iteraniro ryera bashaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa. Ni mu mwambazi igihe mukirambaraye munsi y'umusaraba w'i Karuvari. Ni mwiyambura ubwibone bwanyu bwose kandi nk'abarinzi bahagarariye amatorero muririre hagati y'umuryango w'urusengero n'igicaniro, maze muboroge muti, Uwiteka we kiza ubwoko bwawe. Ntureka umwandu wawe bashinyagurirwa, dukuremo ibyo ushaka ariko ntudukureho umwuka wawe wera. Turi ubwoko bwawe. Musenge ni ukuri musengere gusukirwa umwuka w'Imana. Ayo magambo yakuwe muri manuscrit kuri 27 mu cya 1889. Niwiga neza ubuhanuzi cyangwa amateka y'itorero ryacu, aya magambo yatangije ijwi rirenga mu cya 1888. Twagiye ku ipaje y'165. Kuko 164 ayo magambo twarayasomye. Twagiye ariko ndabona narahasomye, ariko reka mpasome. Icyo gihe ni amagambo y'icyigisho kivuga ngo gushimangira insanganyamatsiko y'agakiza, icyigisho cya 22. Icyo gihe kandi haba hasigaye undi murimo ugomba gukorwa. Uwo ni umurimo ukomeza. Ubugingo bugomba kwereshwa ukuri kandi ibyo nabyo bikorwa binyuze mu kwizera. Imico ishobora guhinduka. Aya magambo twarayasomye, reka ne kongera kuyasubiramo, muzayasanga mu byigisho byatambutse. Tugeze ku ipaje 133 twayarangije. Ndi kwihuta cyane.
andi magambo mbere yuko tuyasoma tugiye kubanza dusome itangiriro igice cya gatanu umurongo wa 21. Ndagira ngo hagire umwenda nsiga mbarimo amagambo yose ijuru ryari ryampaye ngomba kuyabaha. Itangiriro gatanu 21 kugeza 24 haranditse ngo Enoki yamaze imyaka 65 avutse abyara Metusera. Amaze kubyara Metusera, Enoki agendana n'Imana imyaka 300 ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Iminsi yose Enoki yaramye ni imyaka 365, kandi Enoki yagendanaga n'Imana ntiyaboneka kuko Imana yamwimuye. Muvandimwe, impamvu nsomye aya magambo nuko nigeze mbabwira yuko urugero Imana ishaka ko tugeraho, Imana ishaka yuko tugira imibereho nk'iya Enoki. Enoki yavutse nkatwe, akura nkatwe, akora ibyaha nkatwe, ariko agejeje ku myaka 65 Imana iramuhamagara, arayumvira, arayitaba. Hamwe twavuze yuko umuntu yitaba Imana akiriho, bityo rero ntibazababeshye ngo umuntu yitaba Imana yapfuye. Enoki rero yitabye Imana, amaze kumva ijwi ry'Imana arayumva, arayumvira, arangije Imana agendana n'Imana imyaka 300, arangije ku myaka 365 Enoki Imana ibona ko atari uwo kuba mu isi, iramwimura ajya mu ijuru adapfuye. Enoki ahagarariye igikundi cyangwa se itsinda ry'abantu bazajya mu ijuru batanyuze mu rupfu, we na Eliya. Naho Mose ahagarariye igikundi cyangwa se itsinda ry'abantu bose bizeye Kristo bazajya mu ijuru nyamara baranyuze mu rupfu. Uburyo rero Imana yashaka ishobora twebweho muri iki gihe, dushobora kuzamura abantu 141 iramutse ibishaka tukazayicarana na ba Enoki, cyangwa se ishobora kwemera ko twakwitahira hakiri kare kubera urugambo n'intambara ziri imbere aha. Imana yabona yuko uzahura n'ingorane n'ibigeragezo bikaba byatuma utayitsindishiriza, ahubwo Imana igasebywa ku bwawe ikaba yakwemera ko wipfira hakiri kare ugategerereza mu gituro Yesu yavuze impanda, ukazazukana n'abera ukajya mu bwami bw'Imana, nawe ukajya mu gika cy'abanyuze mu rupfu nka Mose. Nigeze mbabwira rero yuko Imana mu nyandiko zayo yandikishije yuko mu gihe giheruka ubwo isi izaba igeze mu biheruka by'amateka yayo, ubwo abantu bazaba banze Imana n'amategeko yayo bikagaragara neza neza, ngo muri icyo gihe ni nako Enoki byari bimeze, kandi ba Enoki bazaba bariho. Mbese ibyo urabyemera? Ese urahanira kuba uwera ku buryo nawe wagera ikirenge mu cya Enoki? Reka nze nyagusome Imigani ya Kristo, igitabo cya kabiri, cyigisho cya 25, page 54. Ntabwo twagendana, ndi kwihuta, ujye wandika aho nsomye uzabisubiramo nawe witonze. Reka dusome. Abakora bakiranutse kandi bagakorana ubushake umurimo wabo muri iki gihe, Uwiteka azabaha umurage wo mu gihe kizaza. Buri munsi Imana isuzumira abayikorera muri gahunda y'umurimo wayo. Iyo bagiranye umushyikirano n'Imana, bashobora kugira ibitekerezo bitunganye. Ntabwo dukwiriye gucisha bugufi urugero rwo gukiranuka ngo tubone uko twimika amatwara yo kubogamira mu gukora ibibi. Dukeneye kumenya ko imico itandukanye ari icyaha. Abashaka gukorana n'Imana bakwiriye guharanira gutunganya imibiri yabo n'ibitekerezo byabo. Ubwenge bwabo nyakuri ni ugutegura imbaraga z'umubiri n'iz'ubwenge n'iz'ibitekerezo kugira ngo zikorere Imana. Arongera ati, Kristo yaduhaye ibihembo byo kugira ngo tumukorere dufite ubushake. Ibyo bihembo ni amaraso ye n'imibabaro ye. Yifuza ko twateza imbere umurimo we mu isi ngo tubone uko twitanga no gukunda guhesha icyubahiro Data wo mu ijuru wakunze abari mu isi cyane, agatanga umwana we w'ikinege. Yohana 3:16, page 55 mu gitabo mfite. Ngo ariko Kristo ntabwo yigeze adusezeranira ko kugira imico itunganye ari ikintu cyoroshye. Se twasanze byoroshye? Ashwi.
umuntu ntavukana umuco mwiza ahubwo uronkeshwa n'imihati ye akesha ubuntu bwa Kristo. Imana itanga impano n'imbaraga z'Imana itanga impano n'imbaraga z'ibitekerezo, ariko imico yacu yo iremwa habayeho intambara ikomeye yo kurwanya inarijye. Muribuka imibereho ya Pawulo mu cyigisho twize, imico yacu yo iremwa habayeho intambara ikomeye yo kurwanya inarijye, umutima wa kamere, umuntu wa kera, cyangwa se imibereho y'ubutayu. Ntitwabibonye se? Kurwana iyo ntambara udatezuka ku rugamba byatuma ugira imico ifite aho ishingiye. Ntiyakagira uvuga ati sinshobora guhindura imico yanjye mibi. Kutabishobora bituruka ku bushake bwawe. Utabikoze rero ntushobora gutsinda. Ingorane ziboneka gusa igihe umuntu adashaka kuyoborwa n'Imana. Igika gikurikiraho kiravuga ngo abantu benshi Imana yahaye ubushobozi bwo gukora byinshi bagera kuri bike bitewe n'uko ibyo bagerageza gukora nabyo ari bike. Babaho nk'aho badafite umugambi w'icyo bagomba kugeraho mu mibereho yabo. Abo baba bikinira mu Bukristo. Ishyirireho urugero rwo hejuru maze kubwo kwiyanga no kwigomwa uzamukire ku rwego rwo gukuza amajyambere. Hatsindwa umuntu utagira gifasha. Mbese Imana nta bufasha yaduhaye muri Kristo, byose yarabiduhaye. Ngo komeza ugendere mu nzira y'ukuri ndetse n'ibikurwanya bizakubera ubufasha, ntabwo bizakubera inkomyi. Amena. Ukwiriye kunezeza Imana muri buri kintu cyose cyo kubaka imico. Nk'uko Enoki, tega amatwi. Ukwiriye kunezeza Imana muri buri kintu cyose cyo kubaka imico. Nk'uko Enoki yayinejeje nubwo yariho mu gihe isi yari imaze kugera mu gihe cyo guhenebera. Mbese si nk'iyacu? Ngo kandi muri ibi bihe ba Enoki bariho. Amena. Mbese bariho koko? Bariho. Uzagerageza ibyo urebe ko ari ukuri. Ariko ba Enoki bashobora kuba bariho ariko batazi ko bari ari bo koko. Kuko Enoki ngo yasabanaga n'Imana uko umutima uteye, akabaza Imana ngo saho Mana, aho sinaba nacumuye, aho ndacyari mu ntambwe zawe. Murumva kugendana n'Imana isogonda ku isogonda, uko umutima ugize gute uteye, ndetse umutima utera kenshi kuruta isogonda. Yibazaga nimba kiri kumwe n'Imana. Iyo mibereho niyikuranga umunsi ukarinda wira. Reka nshaka uko nsoza mw'iki gitabo. Niba hari amafuti wakoze, umva inama ijambo ry'Imana rikugira muvandimwe. Niba hari amafuti wakoze yarebe nk'aho ari akurembuza ngo uburirwe. Tsinda ibyagutsindaga, umwanzi akorwe n'isoni, naho umucunguzi wawe ahabwe icyubahiro. Amena. Ubutunzi bumwe gusa tuzavana muri iyi si tukabugerana mu yindi si ni imico nk'iy'Imana. Ingabo zo mu ijuru zikorana n'umuntu ushakana kwizera kugira imico itunganye yo kumushoboza kugera ku bikorwa bitunganye. Kristo aravuga ati mpagaze mu kuboko kwawe kw'iburyo ngo ngufashe. Ni igihe ubushake bw'umuntu bufatanyije n'ubw'Imana bushobora byose. Amena. Iby'Imana itegeka byose birashoboka. Twavuga ngo kira. Amena. Twabonye ku bwabyo kugira ngo uhangare usenga ririya sengesho ngo Mana Data ushobora byose, ugomba kubanza ukibaza ngo mbese imico n'ingeso yanjye ibyo byose hari uko wabigenje? Warabishoboye muri jye? Umutima wa kamere wananiye warawushoboye muri jye? Noneho ngo mbone gusenga ngo Data ushobora byose? Ariko n'umuntu ubwe ari umuntu, igihe ubushake bw'umuntu bufatanije n'Imana ubw'Imana, ubwo bushake bushobora byose. Abyumvise? Ukaba umwana w'Imana nyine ukaba igikomangoma cyayo. Nk'uko ishobora byose, ubwo bushake nabwo bushobora byose. Kuko ushobora byose aba yageze muri uwo muntu, asigara ayobora. Naharangije kandi. Reka dukomeze kuko iminota yanjye ni irihuta cyane. Rero hari amagambo ngiye kugusomera ari mu gitabo cya Danieli n'ibyahishuwe, icyigisho cya 13 ku ipaji ya 456 kugeza na 458. Urahitamo amahitamo yawe, uragaragaza
aho uruhande ugiye guhagararamo, kuko isi igiye kudushyira imbere kuri podium tugaragaze icyo turi cyo. Amahitamo ni ayawe. Page 456. Ni cya gitabo cyanditswe na Uriah Smith, kimwe kinini, cya kindi cyandenganuye nsobanura ko turi mu gihe cya marayika wa gatanu. Yaranditse ngo ninde ushyirwaho ikimenyetso cy'inyamaswa. Nanone bizongera bivugwe ngo noneho abaruhuka ku cyumweru bose bafite ikimenyetso cy'inyamaswa, kandi abantu beza babayeho mu gihe cyashize bubahirizaga uyu munsi bari bafite ikimenyetso cy'inyamaswa. Ubwo kandi ni ukuvuga ko Ruteri, Whitefield n'abayoboke ba Wesley n'abandi bose bakoze umurimo mwiza kandi w'igikundiro w'ubugorozi bari bafite ikimenyetso cy'inyamaswa. Ubwo rero imigisha yasutswe ku matorero yari yakiriye ubugorozi yaba yarasutswe ku bantu bari bafite ikimenyetso cy'inyamaswa. Ndetse n'abakristo bo muri iki gihe bubahiriza icyumweru nk'isabato bafite ikimenyetso cy'inyamaswa. Dusubiza ngo nimba ari iyo myumvire wari ufite, ibyo siko bimeze. Tubabajwe no kuvuga ko bamwe mu bavuga ko ari abigisha b'ibyobokamana, nubwo bagiye bakosorwa inshuro nyinshi, bakomeje gutsimbarara mu kutuvuga uko tutizera kuri iyi ngingo. Ntabwo twigeze twizera muri ubwo buryo, kandi ntitwigeze twigisha dutyo ko abantu bose bavuzwe haruguru bafite ikimenyetso cy'inyamaswa, kuko ntibaruhutse isabato, baruhukaga ku cyumweru. Ingingo z'ibanze dushingiraho ntizitugeza kuri bene iyo myanzuro. Reka dusesengure. Ubwo ndagira ngo nibwirire abakiri muri ya matoro y'abaprotestanti yuko bagifite amahirwe cyane yo kwiyakirira Imana mu bugingo bwabo. Imana iracyabemera. Hari igihe muzumva ijwi rivuga ngo bwoko bwanjye nimusohokemo. Ubwo butumwa muzabubona kandi n'ubu burimo. Icyo gihe nibwo Imana izararikira abantu gusohoka muri Babuloni, kandi abantu bakajya kwifatanya n'ubwoko bw'Imana. Ntabwo Imana rero ibarenganyiriza aho bamuri, ahubwo iracyanabategurira ngo ahari mutaza tukabanduza ku mico yacu yanze guhinduka. Ariko abahari bahagarariye Imana barahari, muhumure. Nuhamagarirwa kujya mu Badivantiste y'umunsi wa karindwi, barahari, bizi ibyanditswe byera ku murongo wabyo, kandi bafite guhamya kwa Kristo nk'uko nawe ugufite wizeye agakiza. Turasaba ngo muhuguke, mutege amatwi. Umurimo wo guhatira abantu ikimenyetso cy'inyamaswa no kuramya inyamaswa ukorwa n'inyamaswa ifite amahembe abiri. Iyo ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Gushyirwaho ikimenyetso cy'inyamaswa ni igikorwa cyihariye kizakorwa bitewe n'inyamaswa ifite amahembe abiri. Ubwo ni mu Byahishuwe 13. Ubutumwa bwa marayika wa gatatu bwo mu Byahishuwe 14 ni umuburo w'imbabazi wohererezwa abantu mbere y'igihe kugira ngo bategurire akaga kagiye kuza. Ku bw'ibyo rero ntihashobora kubaho kuramya inyamaswa cyangwa kwakira ikimenyetso cyayo nk'uko ubuhanuzi bubyerekana, kugeza igihe inyamaswa ifite amahembe abiri izaba itangiye kubihatira abantu, hanyuma umuntu akabyemera abizi. Bizabanza bisobanuke ukuri n'ikinyoma bijya ahagaragara. Ubu twebwe ababyakira n'abakoresha ibitekerezo cyane bagatahura ibyo abandi batabasha kubona, ariko Imana izabanza ishyire ahagaragara ikinyoma, ishyire ahagaragara ukuri umuntu akoresha amahitamo ye. Uzahitamo kumvira Imana n'ibikwereka, komeza utega amatwi. Twabonye ko kugambirira byari ingenzi kugira ngo habeho impinduka ubupapa bwazanye mu mategeko y'Imana, kugira ngo iyo mpinduka ibe ikimenyetso cy'ubwo bubasha. Niko nanone kugambirira ari ngombwa kugira ngo umuntu ku giti cye naringezehe kwabonye ko kugambirira byari ingenzi kugira ngo habeho impinduka ubupapa bwazanye mu mategeko y'Imana, kugira ngo iyo mpinduka ibe ikimenyetso cy'ubwo bubasha. Niko nanone kugambirira ari ngombwa kugira ngo umuntu ku giti cye yemere iyo mpinduka ngo bibe bibaye kwakira ikimenyetso. Mu yandi magambo, mbere y'uko bivugwa ko yakiriye ikimenyetso cy'inyamaswa, umuntu agomba kwakira no kwemera iyo mpinduka bizi neza ko ari umurimo w'inyamaswa, kandi akacyakira bitewe n'ubutware bwa bwa butegetsi bunyuranya n'iby'Imana imusaba.
ikindi gikango ariko se bimeze gute na ba bandi bavuzwe haruguru bubahirije icyumweru mu gihe cyashize ndetse na benshi mu baruhuka muri iki gihe mbese bakiruhuka nk'umuhango washyizweho n'ubupapa oya mbese bafashe icyemezo bahitamo hagati y'icyumweru n'isabato y'umwami wacu bamaze gusobanukirwa neza n'icyo buri munsi muri iyi usaba abantu gukora oya mbese bubahirije icyumweru bashingiye kuki kandi niki bakomeje kukiruhuka bashingiyeho bibwira ko bari gukurikiza itegeko ry'Imana mbese abantu nkabo bafite ikimenyetso cy'inyamaswa oya rwose ibyo bakora babiterwa n'ikinyoma bemeye batakizi cyaturutse mu itorero ry'i Roma ntabwo ari igikorwa cyo kuramya bakora babigambiriye keretse iyo wihandagaje ariko iyo ukiri mu bujiji Imana igendera ku byo ku mucyo wamaze kwakira gusa twagiye hakurya page 157 ariko se bizamera bite mu gihe kiri imbere itorero rigomba kuba ryiteguye kugaruka kwa Kristo rigomba kuba ryaritandukanyije burundu n'ibinyoma by'ubupapa no kwangirika kwabwo hagomba kuba hivugurura ku bijyanye n'ingingo y'isabato aba marayika wa gatatu mu byahishuwe 14 atangariza abantu amategeko y'Imana akabayobora ku isabato y'ukuri aho gukurikiza isabato y'impimbano ikiyoka kirakangaranywa bityo kikayobora ubutegetsi bubi bwo ku isi ku buryo ubutware bwose bw'ububasha bw'abantu buzakoreshwa kugira ngo buhatire abantu gukora ibyo umunyabugome ashaka ubwo nibwo ikibazo kizaba gishyizwe imbere y'abantu mu buryo bugaragara abantu basabwa n'itegeko ry'Imana ihangana ntege amatwi wumve aya magambo uzamenye amahita mugomba gukora kandi bingiye kuvuga byaratangiye abantu basabwa n'itegeko ry'Imana kubahiriza isabato basabwa n'itegeko ry'itorero gatulika bagasabwa n'itorero ryitirira ubuprotestanti hamwe n'itegeko ry'igihugu gukomeza isabato mpimbano ubutumwa bumenyesha uwanga kubahiriza isabato y'ukuri ko azagerwaho n'umujinya w'Imana udafunguye naho uwanga isabato y'ikinyoma ubutegetsi bwo ku isi bukamukangisha kumurenganya no kumwica Iki kibazo kiri imbere y'abantu. Mbese umuntu uhitamo kumvira ibyo asabwa n'abantu abakoze iki? Biba bisa naho abwiye Imana ati nzi ibyo ushaka ko nkora ariko sinzabyumvira. Ye Mana yanjye, ibaza umunsi uza kubwo gutinya gufungwa, kwicwa, gukurwa ku kazi n'ibindi kandi ibi bintu hakozwe stage yabyo mu minsi iri imbere bihazaza umwuzuro wabyo muri COVID ntiwabibonye kuvuguruza umutima nama nibyo ugiye gusabwa nanone iki kibazo kiri imbere y'abantu mbese umuntu uhitamo kumvira icyo asabwa n'abantu abakoze iki biba bisa naho abwiye Imana ati nzi ibyo ushaka ko nkora ariko sinzabyumvira nzi ko ububasha nsabwa kuramya atari ububasha bwa Gikristo nyamara mbwumviye kugira ngo ndengere amagara yanjye benshi si uko mwabigenje niyemeje kureka kukuyoboka ahubwo mubararara imbere y'umuriganya uhereye ubu inyamaswa niyo nzajya ndamya njye ubwanjye ngiye munsi y'ibendera ry'inyamaswa mu cyimbo cyo kuyoboka ubutware bwawe Mana uhereye none nsuzuguye ibyo usaba kumvira k'umutima wanjye n'ubugingo bwanjye ngeguriye inyamaswa igihe amategeko y'Imana yari arimo asiribangwa amahame y'ibyo abadivantisti bo munsi wa karindwi bizera agasiribangwa mbese benshi ntimwacicikesheje umutima nama kube kuri iyo ngingo bibaze subiza amaso inyuma urahita umutima wawe ubizana neza byose uko byagenze byinshi wabigiye mutabyemera uko byatugendekeye tunyuranya n'umutima nama wa mudendezi Imana yaduhaye byo rero bibyara uburyarya nguyu niwo mwuka uzakoresha imitima y'abaramye inyamaswa umwuka utuka Imana yo mu ijuru uhagaze imbere y'amaso yayo kandi ukaba ubujijwe guhirika ubutegetsi bwayo no gukuraho intebe yayo ya cyami
nuko utabifitiye ubushobozi. Mbese hari igitangaje kubona Yehova acira uwiteka abatinyuka guhitamo inzira yo kurwanyije batyo, akabamenyesha ko bazagerwaho n'ibihano biteye ubwoba biboneka mu ijambo rye. Ibyago birindwi umujinya w'Imana. Reka nsoreza ku magambo avuga ngo umurimo uheruka. Noneho tumaze kubona neza ibintu bigize igishushanyo cy'inyamaswa, ikinyamaswa ifite amahembe abiri izarema, n'uburyo bigaragara ko igishushanyo nk'icyo mu gihe runaka kizashingwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko inyandiko zitubwira ko bizahita bikwirakwizwa mu bihugu by'isi yose. Mbese ntabyo wabonye, iki gishushanyo cy'inyamaswa nu protestanti bwaguye bwiyunze n'ubugatolika. Impuzamadini wanyu namwe irahari, ngicyo ntubaririze. Cyashinzwe ku rwego rw'igihugu, kiramanuka ku rwego rw'uturere, kiramanuka ku rwego rw'umurenge. Mwitegure mu kagari n'umudugudu, kigomba kuhashinga ibendera. Kwiyunge rw'amadini. Ye, katwikomereze. Ababishyira ahazaza. Uzahita ubona imikorere yabyo ko ubyicayemo. Reka nkomeze. Nanone kandi twamenye ibigize ikimenyetso cy'inyamaswa cya kindi abantu bazahatirwa kwakira. Umuryango w'abagize amatorero ugizwe n'amatorero menshi anyuranye yo mu gihugu, bafatanyije n'abagatulika b'i Roma binyuze mu gutangaza itegeko ryo kubahiriza isabato yo ku munsi wa mbere w'icyumweru no kuriha imbaraga, bazasohoza iby'ubuhanuzi bwavuze ku byerekeranye n'igishushanyo cy'inyamaswa ndetse n'ikimenyetso cyayo. Izo nkubiri cyangwa irindi zina rihuye n'icyo bari cyo koko zivugwaho mu buhanuzi. Umurongo w'ibihamya bitwerekeza kuri iyi myanzuro uraromboreje kandi urasobanutse ku buryo nta buryo bwo kuburizamo buhari. Ni uruhererekane rusobanutse kandi rufite gahunda uhereye ku ngingo z'ingenzi twahawe. Nagiye ku ipaje ya 158 ku gika kibanziriza igisoza. Tega amatwi wumve. Uburyo gutegekesha igitugu imitima y'abantu n'imibiri yabo bizagenda bigwiza imbaraga ntibyasobanuwe neza mu buhanuzi uko bizagenda. Bishobora kuzanwa n'umuntu umwe cyangwa itsinda ry'abantu mu buryo bwa politiki, ubw'idini cyangwa ubundi buryo. Se we nta bumwe muri ubu buryo wabonye? Nyamara ubwo buryo butegeka bose, aboroheje n'abakomeye. Nibwo buyobora ifaranga kubera ko abakire n'abakene bakorwaho n'ikiganza cyabwo. Nibwo butegeka ubukungu kuko nta ushobora kugura cyangwa ngo agurisha atabiherewe nabwo uburenganzira n'ikimenyetso. Butegeka iby'idini kuko buhatira buri wese kuramya Imana akurikije amategeko yabwo, yabyanga agahanishwa igihano cy'urupfu. Nambutse hakurya paje 159, ubwo nabyo ubutumwa nari nageneye kubaha muri iki gitabo nkaba mbusoje. Haranditswe ngo igika cya kabiri, ubuhanuzi buvuga ibitari byaba ku igihe cy'akarengane kizaza. Inyamaswa ifite amahembe abiri izatera abantu bose gushyirwaho ikimenyetso kandi abatazaramya igishushanyo bazicwa. Ni ukuvuga ko ishaka, igambiriye kandi igerageza kugenza ityo. Ihamya itegeko nka ririya ndetse ikarishyira mu bantu, ariko ntabwo ikwikiza ibyo byose kandi ntidutekereza ko hari benshi bazicwa. Imana izahagoboka itabara ubwoko bwayo. Amena. Abarinze ijambo ryo kwihangana kwa Kristo bazarindwa ku buryo batazagwa muri iyi saha y'igishuko. Ibyahishuwe igice cya 3:10. Abagize Imana ubuhungiro bwabo bazarindwa ikibi. Amena. Musome Zaburi ya 91 igice cyose, nubwo hano batanze 9:10. Abantu bose amazina yabo yabonetse mu gitabo bazatabarwa. Amena. Daniyeli igice cya 12:1, muri icyo gihe cy'umubabaro utigeze kubaho. Abo amazina yabo yabonetse mu gitabo, ijuru rizatabara. Malayika Mikayeli azihagurukira. Abazanesha inyamaswa n'igishushanyo cyayo bazacungurwa mu bantu, maze bahanika indirimbo yo kunesha imbere y'intebe y'ubwami
y'Imana. Ibyahishuwe 14 umurongo wa kabiri kugeza ku wa kane. Ntago mvuga byinshi, nawe isi ntigica amarenga ibikora ku mugaragaro. Mbese iwanyu mu matorero yanyu, haba mu baprotestanti, haba mu advantiste, haba mu kiliziya, haba mu musigiti, ninde wakinguraga urusengero? Ni pastoro wawe ashwi, ni impuzamadini. Ibindi mwuka bisobanura. Twakomeje. Ndumva rero muri bino byigisho twatangiye dusobanura insanganyamatsiko yavugaga ngo ni impamba y'abera, inzira y'abera, ni ubutumwa budaheza. Twarabisobanuye. Icya kabiri twasobanuye izina ry'imirongo dukoreraho, urubuga rwa WhatsApp rwitwa Marayika wa Gatanu TV, ndetse n'urubuga rwa YouTube narwo rwitwa Marayika wa Gatanu TV. Twarabisobanuye, ntago bintwara iminota. Uwumva akibishidikanya ajya imbere y'Imana, hanyuma Imana imuha ibihamya, narabibahaye bihagije. Nimba utaranyuzwe ariko, uzambwire nzaguha n'ibindi, ijuru rimwe riragenda ribitanga. Icya gatatu twabahaye ibyo kwibuka, isomo rya buri munsi rigaragaza uko umwana w'Imana uharanira gushaka kuba uwera akwiye kubaho. Buri munsi twararisomaga kugeza uyu munsi ku munsi wa cumi. Tuzagenda tuyasubiramo. Icya kane twasabye abantu ibyo gusengerwa, twarabibabwiye kandi ubundi tuzakomeza kubibabwira muri gahunda zigiye gukurikiraho. Turashimira abantu bagize uruhare mu gusengera izi gahunda. Icya gatanu twavuze ibintu icumi byera ariko byibasiwe, kuko twarimo tugaragaza intambara abera bagomba gucamo. Ubwo nubikenera uzagenda urebe mu cyigisho cya mbere. Reka ndebe iminota kugira ngo menye indi nakongeraho, kuko nababwiye ko iyi gahunda iza kwiyongeraho iminota mikeya, kuko iravanga no gusoza. Tugeze ku munota wa 46 ndimo ndayicunga. Reka rero mbere yuko mpita ninjira mu cyigisho n'ubundi cyihuta tutari busobanure, mbanje nshimire buri wese wagize uruhare. Icya mbere, turashimira Imana Data wa twese, mu yandi magambo Data wa twese Yesu Kristo, Mwuka Wera, abamarayika bakoze umurimo wo kudutumwaho. Imana ibyumve, tuyihaye icyubahiro. Icya kabiri, ndashimira umuryango wanjye wo wamfashije mu gutegura ibi byigisho, kandi bakamfasha kumba hafi, bakadusengera. Imana ibahe umugisha, mama w'abana n'abana bacu. Ikindi, turashimira abigisha twafatanije, muganga Theobari ndetse na Debora. Imana ibahe umugisha, turabashimira ibyo mwakoze. Imana izabibongerere, ibakubire. Igikurikiyeho, turashimira itsinda ry'abanyaruhango ryari riyoboye ano materaniro ngo azagende neza. Hari inama mwaduhaye, ibitekerezo mwaradusengeye, mwagiye mudufasha gutanga ibyigisho ku gihe. Imana ibahe umugisha. Ikindi, turashimira abanyamasengesho batugiriye kubise, badufatiye iry'iburyo, kuko imigisha yanyu yatugeragaho n'ibitero twahuraga nabyo, Imana yagiraga kubigenza bigaragare ko hari imbaraga zari zihagarariye aya materaniro. Ikikurikiyeho, turashimira buri wese watanze igihe cye, tukabana agakurikirana ibi byigisho kandi akaba gikomeje. Ndabizi neza ntabwo muzicuza igihe cyanyu mwaduhaye. Imana ibahe umugisha. Turashimira kandi buri wese ugiye gufata mu nshingano gusoza uyu murimo wa Data, akwirakwiza ibi byigisho, abyigisha kandi nawe ashishikariza abandi kubitanga. Narababwiye ngo muzajye mubyumva, ikidasobanutse mukibaze
kandi musanga ari ukuri muzabigenzure. Ndabizi hano harimo abantu bize teoloji, abapastoro baradukurikiye, n'uwaba yarajaje kuneka ibyigisho biri kuhavugirwa agenda agenzure, nasanga ari ukuri ntazatere umugeri kumuhunda, ahubwo n'abazavuga ati ibi ni TMI ikomeje, ibi aba bari gutera inkunga itorero ku murimo rigomba gukora. Rero Imana iguhe umugisha. Rero murakoze, ubu protestant ntibwazimye kandi TMI irakomeje. Mureke dukorere mu ngata umuyobozi wacu Teddy Wilson, ni umuyobozi w'Adventiste w'umunsi wa karindwi ku rwego rw'isi muri General Conference. Imana igikomeza umurimo yamuhaye yatangije. Rero tujye buri wese yumve ko agomba kumukorera mu ngata, hanyuma agamufasha muri uwo mushinga yatangije ijuru ryamuhaye mu iyerekwa yagize, hanyuma turangize umurimo maze dutahe. Mugende mushake ubyutse volume ya karindwi, iryo yerekwa murarisangamo. Umwami wacu Yesu atubashishe. Maranata, Shalom.